Imaginar una lloc sobre on era el tenim un bye-bye. Sí. Mm. La situació no era íntima. Se va anar a veure, se'n va al cap. Action. Okay, ni nini sanga keje Eric with three questions. Ni kumwe n'abantu hano murabazi mwese, sinongwa kubasubiramo ngo bivuge. Hari Alto umwatiste muramuzi azi kuri imu turi mu twe mu dukunda uko bandari. Ivan Imana nuko nawe. Sabrina muramuzi muri muvi. Hari nini giye gusohoka makuru nda yafite. Lovely. Muvi nyinshi maze kubona ama season nka 3. Kabisa. Nawe hano nzi ko bagukunda ari benshi. Twagiye kuri abo points. Ibibazo bitatu. Ndashaka tube honnête. Sibyo. Uri muntu avuge uko abyumva ariko akubeshye. Be honest. Sibyo. Akubeshye. Ikibazo cya mbere. Ku muntu utarakunda, sinzi uwo ndi umusimbuka. Gavri wari wakunda bya nyabyo. Kwa kundi wumva umukobwa gute. Mane yanjye umva utiri unatinda narakunze aho ngo ndira Sabrina wigeze ukunda wigeze ugira umukunzi buti ndamukunda pe kwa kundi umubona ukumva gusheshe n'umeza mwa mutari ku mucyango yamaze kumunza atakuvugisha ukumva ntabwo uri kubyumva ko bamurakunda cyane uwo muntu wigeze umubwira yego nubura mufite cyangwa ibibona ntabwo ari ngombwa impamvu ikibazo ni bubaze kiyivure n'ibyo ndagisubiza warakunze narakunze bikomeye cyane yego Ivan Imana ugeze ukunda ukaguti ugeze ugira umusheri sinzi niba ari umusheri ko ufite ndamukunda pe byihuse Skoje, znaš, mora kundari, onda ga tu mora kundari. Ja bih rekao bi o kunda kunds. Ja bih rekao da tu o kunda kunds. Ja je unovu gambere o kunds. O kunds. Ugađa o kunda kunds. Ugađa da tu kunda kunds. Arto twagiye. Nubwo aho wakoze kimuri ibyo. Narakunze. Murakoze arto twagiye. Ikibazo ugeze ukunda nyago ukunda. Ugeze ugira umushiro ukungura mukunze. Pe. Yego man, uziko niga. Niga muri tronco. Mara nije zikubiga. Umukobwa brandi yarambwiye. Sasa ratashe turi muri vakanse. Na mama twari ku meza. Ariko ndakera iyo twishaka ku meza. Umwana telefone nabwo nabwo. Yaga ari sawa cyane ku babyeyi. Kuyitaho byaga ari atari. Je guhaguruka. Baba arambwira ati cara peti. Cara. Itaho mama. Yaje mu na gikundi. No, I'm going to tell you. Night of woman. I'm done. It's okay. I'm going to tell you. I'm going to tell you. Let you know. I'm going to tell you. Yes. Man, that is it. That is it. Mama, I'm going to come to Mongo. Yeah, yeah, I'm going to tell you. I told me. No, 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 Karaba bayi ariko mani imagine aho najya gusohora iyo ndirimbo bye bye uzu reka situasiyo nari ndimo Eva nawe abizi mani twatumva impamvu mbabajije iki kibazo mbere yuko nambaza ikibazo cya mbere tugiyeho
no kugira ngo kirajyana n'ibyo hanze bisubiza so ndo mana turahera kwigana sibyo cyangwa n'umwe muri mwe ari ishakwaza undi bitenge ari gusubiza naho bamubaza none k'umuntu wakunze pe by'ukuri umuntu aguhitishijemo umwaka umwe akugura mufite none umutari kumwe mutabonana sibyo n'umwaka umwe nta telefone ukuri nubwo ni ikintu kimwe umwaka umwe utabona n'umukunzi wawe cyangwa nta telefone uba uremera guheba kimwe muri ibyo waheba iki waheba umukunzi umwaka wo cyangwa waheba telefone nubwo byose urabyemerewe cyangwa urabifite ubu ngubu uhagaze cyane niba wagize ibikunda wahitamo iki ikibazo ntabwo cyoroshye ariko tuvugishe ukuri abantu wenda banyumve neza sibyo ntabeshye pe njye nahitamo telefone uzi impamvu nahitamo telefone ndabisobanura sibyo njyewe nahitamo telefone kubera ko telefone buriya ubuzima tubamo urabizi ko ibintu byahindutse se yarahindutse ubuzima tubamo amafaranga umuntu yabona kuri telefone akazi kose umuntu agakora kuri telefone kandi turavugisha ukuri udafite n'aya mituyu ntabwo yagukunda sibwo simubeshye njyewe ndishobora ariko uwo mukunzi ushobora no kuba umufite udafite telefone y'ibyo bigakorwa wibwira kuri pointi yawe sibyo njyewe nta no kuba muri kumwe reka nkubwize ukuri nahita muterefone telefone umukunzi ukavuga uti mbese ni ukumwanga ni uku n'uku bisobanure neza ni ukurekana nawe burundu cyangwa umwaka wose ariko umukunda ok nahitamo telefone kubera ko n'ubundi twazajya tuvugana kandi tuvugana niyo muba muri kumwe kumva ni ukuvuga ni uguheba kimwe we ubwo yahita ubwo yaba adashobotse nahitamo telefone Sabrina wahitamo iki njye nahitamo telefone ku mpamvu zanjye bwite iziye ku buryo wahitamo telefone ukareka umukunzi ok ubu ngubu urugero wenda sinzi nshobora kuba nkundana n'umuntu wenda uba hanze kandi hanze se ntabwo yakoresha iki ntazajya njya kumureba nkatega indege se icyo twavuze ni umuntu ikintu ufite ni ikintu ufite nyine niyo mpamvu nahitamo telefone niyo mpamvu nyine niyo mpamvu ndi kubifatanya n'umukunzi wanjye yo nahitamo telefone umukunzi ukamuheba ntabwo namuheba umwaka wose namuheba umwaka wose yaragiye ariko hari abasore benshi hano mu rwanda hari abasore benshi rwagiye muri ibyo bibiri ntabwo narutisha ku muntu ntabwo narutisha umukunzi telefone ivani ni ukuvuga wahitamo umukunzi telefone ukaba washyize ku bantu mu gihe cy'umwaka wose kubera iki wowe wahitamo umukunzi ni uko igihe nigeze gukunda yumviye ku mutima wanjye wose igihe umuntu ari mu rukundo njyewe muri icyo gihe nkigeramo iyo nkigezemo mba numva naheba byose nahara byose ku bw'umuntu ati wahita biki muri ibyo bibiri n'ubwo nari nzi tumuvange ariko nanjye turi kimwe ntabwo narutisha telefone umukunzi wanjye telefone ni nziza mu bundi buryo ariko umukunzi ni mwiza kurusha telefone impamvu ariko amubwire ababyeyi bacu kera yemye mfite mama ukuze kuko nanavuka ahubwo bari bazi ko nzavuka mfite mu ruhare hanyuma barakuze byatari barakuze hanyuma bari bafite impungenge z'ukuntu nzakora ariko nawe umusaza wawe
Sazu. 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 Ndabyibuka hari umugabo we wacu bitaga Kosima wari ufite telefone mu murenge uri kumva mwana kujya kumureba rero ngaguteze telefone uhamagara ahandi hantu ngo ngo baguraga njye ntabwo mbizi baguraga Airtime nyine yo guhamagara ukagura n'iyo guhamagara ndabikaraga ubwo rero numva telefone yari utunze umuntu umwe icyo gihe cyangwa vuba ngaha vuba ngaha no wait mwibutse n'ukuntu wa muntu wo muri mitini yavugaga urahamagara gavana yaje mbere mbani ari mu bacuruzi batunze telefone mu wa mbere kera twese twakuze ariko atigeze wenda abandi ukuntu bakuze cyangwa twakuze dukurira mu mafamiye cyane ubona kandi abaye bafite uko n'uko abaye ariko mu buryo butari digitali imyemerere yanjye muri njye uko niyumvisha niyumvisha ko telefone ni nziza ariko sinayirutisha umukunzi wanjye kuko na mama yitunze vuba kandi yakundanye n'abagabo ndabeshya se barakundanye kandi urukundo ruraramba baratubyara turakura tuba abagabo abandi babimunye so ntabwo rero urukundo mani umuntu wavuga ko telefone asabye na buriya ndimucishijemo tuzanahuze mani ok kuri njyewe reka niyo kundogora telefone ntabwo yarutira umuntu akamenya ya uwo telefone yarutira umukunzi uwo narukunda pe yawe mujajinga no uri mujajinga ntabwo mujajinga nuko ngiye gikunda umundi labi twagikunda arahanda turaziranye buri mwana afite ntabwo ofe bro njye rero ubwo urambwimo njye uburyo mu rwanda baragaragara nk'umuntu wawe romantike ugaragara nk'umuntu wakiwaheba manda nakubwira nariraga I'm going to go to the house. Chake kuvuga ibitari byo ngiyewe ndakunda simubeye sibyo ariko nta nubwo nyobewe ko ubuzima bana ubuzima busigaye buri ku mbuga busigaye buri kuri telefone sibyo ntabwo wakora akazi boss ngo guhamagara inshuro zingaha kubure sibyo
arakwirukana nakwirukana uzaba buto umukunzi sinzi kuki utakurikiza amabwiriza y'akazi kuki muse telefone bose akora kuri telefone kuki abakunzi se kuki batakiki rego tuzi turakora umva ari tuzi twa online utuzi ni kutakurikiza rero mubwire ikintu kimwe ubundi sibyo tukuganira njye ubundi kuno ibintu mbyumva sibyo ikintu wagihe bahitiye n'agaciro igihe njyewe nyine impamvu nakubwiye gutyo nyine ikibazo urumva icyo niyo byari bishingiye wahema akazi kubera umukunzi oya none se kucyo mva wahema akazi kubera umukunzi se cyumva ibiri kibazo oya cyumva njyewe ntabwo nari umukunzi w'icyo akazi k'imana none yavuze ngo umuntu agomba kuba umukunzi reka nanjye nguwo umwanzuro ku n'ubundi ibintu bimeze navuga ngo bitewe n'agaciro k'ikintu n'amarangamutima ufite ni ukuvuga ngo muri iki gihe impamvu z'ibyo bintu muri iki gihe ntabwo wenda usubije ibiri perezidanti ni ukuvuga ngo muri iki gihe ntabwo uri muri amarangamutima ariko ndakeka ndanatekereza ko hari igihe umuntu ageramo uwo mutima ukamucarenginga byanze bikunze nimba warigeze kugera muri situwasiyo rukundo ruri seriye atari ibintu byo kuvuga ngo yego turabikeneye ibi byose ariko nanone dukeneye ubuzima kandi ubuzima butari layivu bwo ku mbuga nkoranyambaga nagira ngo se nk'utanga konkurizi yo kuri icyo kintu wenda ushobora kumvuguruza ariko ntekereza ko buri muntu n'umutima ukwe kandi ikintu tumushaka amatagura mu itabi bitewe n'icyo ushaka kugira agaciro bitewe n'uko umeze njyewe ntabwo ntarenganyiriza umuntu opiniyo wiwe n'uko abyumva ok bishatse kuvuga ngo buri muntu afite pointi bashobora kuvuga na telefone cyangwa umukunzi ngo n'abadukurikiye nabo hari uburyo babibona baraza kutubwira kuri komanda ahubwo nabo nibabazanye ahubwo namwe mubazanye cyangwa kuko ikiganiro cyawe kiri twagiye kuri pati tu ikindi kibazo si byo kivuga ngo n'ubundi ni kuri kote y'urukundo ese munyumve neza ese ufite umukunzi cyangwa ufite umugore ubu ni kuri kote igitsina gabo ufite umukunzi cyangwa ufite umugabo ubu ni kuri kote ya sabrina ko hano niyo turi kubona wenyurwa n'abandi bari kutureba baragira uko babivugaho uramutse utashye uvuye ku kazi uzi wenda wasize umukunzi wawe mu rugo cyangwa umugore wawe ukagira ibyawe niko twabyita ugasanga ari kumwe n'undi mutsima gabo wenda mu cyumba reactions yawe ku kanya ukibibona wakora iki wanduzwa no kuntu uri kubivuga bitewe n'uko reka duhere ukibona iyo imaje ukibona iyo imaje mu maso yawe hari ibintu bikuba utari witeguye si byo wowe wabigenza gute ku muntu ukunda uramukunda ku muntu ukunda purize ubusukute niyo imaje wakora iki kadore kuri aha yewe yewe ese ubu madamu wanjye nimba tuvuga urukundo urumva mufashe mufashe nawe ukorere utangiye kurira hato mubabaje icyo ni ikibazo ngenda ku byo bishobora gutwara ibintu birenze ubwenge bwanjye muri patu navuze yuko umugore wanjye nyine murutisha buri kintu cyose nimba murutisha telefone ikimenyetso yuko murutisha buri kintu cyose kiriho ku isi nimba mubyibuka narabivuze noneho imajine nakurutishije buri kimwe cyose gufashe madamu we kugura kubera
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.